Uvuye cyangwa Mvuye gusuzuma, oya, wibigira amagambo menshi. Mvuye gusuzuma umuno murima wanjye muguze vuba. Ushobora kuba uvuye kunyama hariya. Oya, ntabwo nahanya, ngira isoko, ngira isoko. Wa muntu wese nahanya ahantu. Aha nasiko nuko yari ameze sha, nasiko nuko yari ameze, yazaga aryama mu bigori by'abandi. Aha uratangiye, uraje, urazamutse nk'ikimodoka cyakwamye. Ubwo se ngaho uri kuvuga ngo mvuye kunyama, uri ari wese. Bavugisha umuvuti firimbi ese nyine umuvuti wawe uvuye hari uri kuzamura kawe utavuye kunyama. Nose wowe ukagendesha ikibuno cyawe, we uri kumbwira ngo cyangwa aherekeza amafaranga, uri kumbwira ngo mvuye kunyama hano, hano wegeze uhashinga wese. Cyakoze intumbi z'abanyamerika ziri nose nkaba uvuye kunyama hariya nyine kubera iki? Wambwira ikintu haba uvuye gukora hariya? Seke ko ino hirya bari gutanga umuti usimbura abantu bameze nk'ingagi, kandi nkaba mbona usa nk'ingagi. Uri kumbwira ngo mvuye kunyama hano kwaso, niho nahannye, niho nahannye shange, ntanahannye. None se maguge nyine uwo muti barawutanga nawe wawunyweyeho? Nawugitanga umuti ataranyweye. Ma, inka data, turashize none. Yewe, nahannye. Uvuye kuhannye, uvuye kuhannye. Mbannye, mpanera iki? Uri umunnyi nyine. Ah, umunnyi mba utari umunnyi uri. Kanyubazwa sha, kanyubazwa cyangwa usura umutima uko mwanjye bavuye kuhannye, niho nahannye asa hano hagira isambu. Aka ntabwo mantera n'aba magambo kandi ugenda, ariko gutya gutya umenye Usiko kuri mba ngwaye ikigori nyokosha. Kamurye. Mba ngwaye no kunyokwanye nayo mugabo. Intumbi z'abantu zajya zirwa zigenda zikina n'abantu.